twumvire icyo uyu muntu witwa emabure yashakaga yuko uyu muntu batari badakomeza kumukoraho inkuru utangiye ku nshingano urashaka ko mvuga byinshi bikankoraho hehe tugeza tugeza abanyarwanda ndabazi iiii urashaka yuko nsesengura impamvu yagiye bahura ngo abuze gukura inkuru bamya kwa itonde hakaba itegeko rivuga irihe baretse ndikwiye irihe hakaba irindi tegeko rivuga ngo nimba hari umuntu ukwatsi ruswa ukabimenya ukamutanga nicyo kikwereka yuko tewo yatse ruswa nicyo kikwereka ko tewo yatse ruswa ni uko bamufatiye mu icyuho bamufatiyemo ni iki amafaranga bamufatanya ni umuntu bafitanye kontara ariko niba byitwa ruswa reka tubyemere ko tewe yakiriye ruswa uwayitanzwe we umuntu wayitanze aracyakora iki hanze akirya neza tewe ari kuryama hasi anarya ibigori tuvugisha ukuri dukomere icyo dukomene ingasire ibi ntabwo njyewe nabyemera ese wa mugani kubera ikiba adashobora gukurikirana igihe way'amafaranga tewe yafashe ibihumbi magana atanu ntabwo kugeza isi saha yumva ko ari ruswa yafashe kubera yuko afite kontara y'imikoranire yo kwamamaza nubwo agomba kwamamaza mu mbere muri kontara harimo ingingo ivuga ko oru ariko ubundi bagiye mukora kontara mu kinyarwanda mugashyiramo n'ikinyarwanda cya nyango oru ikindi ba nyakubahwa mwitse kuri aka kantu ba nyakubahwa abacamanza katewe yavuze ko hari abayobozi bakomeye ngo bamutumye ngo gukora inkuru kuri iyo mabure ntiyayikora akanakomeze kugakorana ubushishozi mwumve nimba ari ibyo koko yeserekanongere ngo usuhuze kandi mwifurize ibihe byiza ukurikiranya ibiganiro bya 3d tv ndagusuje kandi nguhaye ikaze amazina yanjye ni twa emmy nyabonezere ko umeze neza ndakwifuriza amahoro y'imana ndabifuriza kugubwa neza ndabifuriza kugira umugisha w'imana ndetse n'amahirwe mu byo mukora byose muri rusange ni uwa kabiri mwiza imana yaduhaye ngo twongere tuwunezererwemo ni uwa kabiri mwiza buri muntu rwose afite byinshi biri ku mutwe we cyangwa biri ku mugongo we burya twese mu isi dufite ibiba bitugendaho cyangwa se n'ibiba bidasengurutse muri rusange ese byababaye so rero turi hano ku rukiko rw'ibanze rwa kicukiro nk'uko mubibona turi ku ngoro y'ubutabera cyangwa se ku ngoro y'urukiko rw'ibanze rwa kicukiro aho twaje gukurikirana urubanza rw'umunyamakuru witwa tewo wari umunyamakuru cyangwa se ni umunyamakuru w'ikinyamakuru cyitwa ukwezi doti komu ndetse n'ikinyamakuru cyitwa ukwezi tivi aho akurikiranyweho icyaha cya ruswa ariko nanone haje muri ikindi cyaha cyitwa icyaha cyo gukoresha ibikangisho ubwo rero nk'uko bisanzwe si indi nge uyu munsi mpamvu uru rubanza twaje no kurukora ni ukugira ngo twumve se bihagaze gute ni urubanza twamenye ni ukugera na none dukotinga ibyavugiwe mu rukiko nibyo bihari uwitwa nzizere emabure muribuka umugabo witwa emabure washatse gutwara uwitwa vizitina na dorokasi ariko nanone sida igihe nyine reka mpamagare jihadi aramuzi aba bantu bose arabazi ngwino jihanguini mbazi byari mbazi hehe uzi ko uzakirishamo aho yahagarara aha ntushaka kumbambisha ntunese mpabure ntunese mpabure ntabwo umuze igira hano igira hano rwose kumenya umuntu bishatse kuvuga eee uba umuze muri sosho mediya sosho mediya yeeeh ariko ase rwose ni ukuvuga ngo iyo uzi umuntu uba uzi ye byose mbabarira nakwisabye nta reka tujye mu rukiko turavuga ibya ye abanyagasa ni we miliyoni makumyabiri zatangiwe muri uyu mujyi wa rubingi isa numvise ko bivugwa ko hari miliyoni makumyabiri zatanzwe nka ruswa tuvuga ibintu byose byavugiye mu rukiko cyangwa tubice ku ruhande aho yanditse ku ruhande mu rubanza rwatewe ariko twumvise ko yari kodinze emabure avuga ko iki kibazo kiri kumutwara amafaranga menshi emabure ngo murirekode iya muri kodinge uwa wari kodinge undi ni nde yari kodinge emabure atamaze gutanga miliyoni makumyabiri na zirindwi uzigaho oya makumyabiri wa muntu hari n'izindi twagendeye ku zatanzwe mu mujyi wa kigali naryo wa rubinjiza muri wa mujyi wa kigali izi miliyoni zahawe n'ande zari zigendewe ku ki za serivisi muduha ntuzitwakaho ruswa veme iyo ageze nazibona ariko nimba koko ibi biri kuvugwa byarabaye aba bantu bakurikiranywe umujyi wa kigali ubibazwe tugaruke twite ku kantu ubwo aho ngaho twari tugiye ahandi reka tuze mu kibazo we yambaye ndi kuvuga utundi twahavugiwe ntatwibagirwa ye wakintu ako kantu ka miliyoni makumyabiri ntacanze ariko harasa rwose ngo kugira ngo yemererwe kubakwa ngo uriya mudugudu uretse turaza kubigarukaho uyu muntu ari kuburana iki ari kuburana ruswa hari ruswa ngo iciye mu cyuho iyo numvise ikintu cy'icyuho ngira nkumva ko mu mutwe wanjye harimo ibintu bimeze nk'umuhoro umuhoro urawuze ni umuhoro umanura amazi niwo wakintuwe ikimanura amazi ni rigore none umuhoro ananura nzajya nku twagiye tujya mu rubanza imyaka ufite niyo mfite niyo mpuzamashaka kubabwira ngo ntirurangize urubanza rwajwemo rwajemo n'abantu boherejwe n'imiryango mpuzamahanga babunganiza bamugezeho wabimenya cyangwa wari udahari nka saasena rihima ari ahubwo tubwire ntibakurikiranyweho icya cyaruswa hari ruswa icyo ni kimwe ni ukuvuga ngo akurikiranyweho umwuga w'itangazamakuru akurikiranyweho ruswa akurikiranyweho gukangisha inkuru yego twamaze kubona yuko ibintu bitangazwa na ribu ko umuntu akurikiranyweho iyo bigeze ku rundi rwego bihindura inyito bakagira bati dufite uburenganzira bwo guhindura inyito gena nzi yuko abantu bafite ubudahangarwa mu guhindura inyito ari urwego rw'ubucamanza n'ubushinjacyaha nabwo bwemewe guhindura iki inyito ubu rero muri ribu bajya bamenya yuko inyito zihinduka bajye bareba ukundi kuntu babigenza umuntu yafashwe cyakurikiranyweho tuzakimenyeshwa kubona ko bihindura inyito kandi umuntu agahita aseba yego kubera ko impamvu ni ikibazo ushobora gufatwa nkurikiranweho icyaha cyo kwakira ruswa nagera mu rwego rw'ubushinjacyaha kigahindura inyito sosiyete ibisigaye yumva yuko nafashe iki wafashe ikindi cyaha nyine buracyaga fata a winjisha ku ruhande nimba ari m itangaje yuko nafashwe nkurikiranweho icyaha cya ruswa nagera muri rwego rw'ubushinjacyaha kigahindura inyito kikitwa wenda igikangisha ni urugero ubwo urumva sosiyete isigarariza yuko nafashe ka ruswa ariko iyo ugiye guhura n'umuntu umuhurira kuko abandi numvise bahura muri remigo ejo rero niba ndi kuvuga tubundi uzirabaye iyo ugiye guhura n'umuntu umuhurira umuhuriraho abandi bahurira muri i remigo ngiye duhurira muri giriti aho guhurira si ikibazo ikibazo ni ikibajyanye tewo ukurikije ibi bintu icyaha kurikiranyweho ashobora kubazwa nk'iki bimeze gutya rero ubwo n'ubwo isi afite amasezerano yo kwamamaza uko bimeze tewo yagiranye amasezerano n'umugabo witwa nzizere emabure emabure ni umwe mu babaga babanze bamwumve neza muribuka ya saga ya dorokasi na vesa iya indi ngo yutu yacano ngo ndashaka cano ya wari ufite bariy' abana murabyibuka ko ne ngo babambura kuko nti yababyaye ntiyababyaye na'umwe wababyaye ahubwo babahanganyeho muri business eh kuko babonaga abana barimo batanga eh uyu emable kandi reka kugira ngo wenda mumenye ngo ninde emable ni nawe wigeze gutegura ibihembo by'abarokore bimwe by'abarokore nyuma bikaza kurangira bimwe byatwawe na ba gahungayira abo n'abadaramakwi nabo n'abatonsi n'abambunyi ariko bikaza kurangira abantu bose bataririmbye abacuranzi bivugwa yuko hari amafaranga batahawe icyo gihe uwitwa poto rayon nawe waburanye ejo akaza gutanga amafaranga kugira ngo abacuranzi baririmbe ubu niwe nzizere mabure uramwibutse ariko ko ushaka kumwibukisha kandi iyi nkuru ari nk'ejo mu gitondo iyi nkuru yaca no murayibuka ubwo rero n'icyo gitaramo muhitemo ukibuka uwo niwe emabure uyu kandi emabure ni nawe bivugwa ko ari kubaka umudugudu ntewe yari kwamamaza ashinzwe kwamamaza ntabwo yari kuwamamaza ntabwo ashinzwe kuwamamaza abari bagiranye amasezerano barahuye bagiye mu uyu mudugudu wari uri kubakwa hehe ahantu mu buryo bwemewe ku buryo kuko hari inkuru zashakaga gusohoka z'aho hantu yego bagashaka yuko zitagira gute zidasohoka amasezerano yo kwamamaza ni akazi nkuko ushobora kumpa amasezerano yo kwamamaza kuko ntabwo tewe n'ubwo ubushinjacyaha buri kuvuga ngo bumukurikiranye nk'umuturage uwo ari we wese ntabwo ari ko bimeze mu mukurikiranye nk'umunyamakuru kuko ntabwo ushobora gutoragura umuturage uvuye guhinga mu gishanga ngo muhe kunyamamariza ntabwo bishoboka mbese bite ubwo rero urumva yuko hari akandi kantu kiyongereyeho yega amategeko aramureba nkareba umuturage uwo ari we wese ariko akazi yahawe ntabwo kahabwa uwo ari we wese kuko nkange se nagahabwa kuko nta bantu banze bagomba kuzajya muri ayo mazu niyo mpamvu barebye nde rumva ko atandukanye nanjye umuturage uwo ari we wese oya hari ikintu rimwe na rimwe wenda ubushinjacyaha bajya bavuga sinzi nimba ari ikosa ubushinjacyaha baje bikoreye dosiye yego ibirego bihindutse barabicurika kuko benda inzapfa banavuga yuko hari ibindi byaha bikomeye bamukurikiranyeho ibyo byaha bikomeye mu ni ibihe mutagaragarije umukino ko mutabivuze rero bivuze iki nubwo bavuze ngo ntabwo ari umunyamakurikiranye nk'umuturage usanzwe ariko siko biri tewe nk'umunyamakuru kubera ko nibyo wari uri kuvuga kuko emabure niyo mpamvu yamugiriye icyizere nk'umunyamakuru akamuhereza akazi ikindi ntabwo twari twemerewe kwinjirana n'amaterefone ariko ngewe ibi bintu ukuntu nabikurikiranye ibi bintu birimo akagambane mu buryo bumwe cyangwa ubundi nimba umuntu yaricaye akavuga ngo nje kukureba tubonane duhurire hehe abayobozi bakomeye hano mu gihugu bari kusaba yuko ngo ukoraho inkuru nitwinjira mu mizi y'imisesenguye y'urubanza abo bayobozi ni abahe kuko nturebe uraza gusanga tewo na emabure bafitanye akabanga apana kamwe ko kuri nyirangarama bafitanye ibanga rikomeye cyane ku buryo emabure yabonye ko te wagiye kumwigaranzura akavuga atereka nkuneshereze muri i remigo ahubwo se ngo ngende abitwaye muri iki kintu ubwo bajyaga muri i remigo bakaganira baganiriye ku kintu gikurikira dore yewe wakintuwe yahise yiva amati nyamara arebare hano rero dore n'ubwo twagiranye amasezerano tewo nabo bajya bavuga ngo inyamaswa yishwe n'umututizi yagiye yacenze ubu nanjye njye kujya agenda ndambuye ricode ibyanyu umuvuga mbi nubwo nta rwego rwamutumye ibi bintu byamukuzamo ndetse bigatuma n'ubucamanza bukurikirana aba bantu bo mu mujyi wa kigali nimba yaragiye akamutega kaseti foni cyangwa telefoni hakabamo amajwi amucika akavuga ngo ni ukuvuga ngo ahangaha ni nko kuvuga ngo ndakumenekeye aterega ibi bintu bimaze kuntwara amafaranga menshi iwanyu mbega urwo te yari ahindutse umusaraba we na za leta we yasi umusaraba we na za leta mariya kwa kundi umeneka ukamubwira ati tujye ku gitururo tujyane atuzi n'ikindi ibi bintu baze kubitakazaho amafaranga menshi bivuge ko uyu muntu we atanga ruswa tubigarukeho inshuro nyinshi ahubwo azi haba ko tumenye umujyi wa kigali gusa ati nabo muri nida uretse gato yagaruka yewe ariko urekena n'umuntu uhindura irangamuntu y'umuntu utari mu gihugu uri muri kenya niti gahindura iyo rangamuntu y'umuntu udahari aba bantu bo bahindura amarangamuntu nabo bakurikiranywe bakora amafuti n'amakosa menshi urumva kuko ari kode tutari bushingireho katatumwe n'urwego rubishinzwe kavuga ko amaze gutanga miliyoni makumyabiri mu mujyi wa kigali izi miliyoni ndazitaho kuko ni nyinshi zirimo mituweli z'abaturage benshi miliyoni sosi bitatu miliyoni n'ibihumbi bitatu mituweli imwe n'ibihumbi bitatu baramiliyoni makumyabiri babarira imibare yanjye ni mikeya kugeza ku bihumbi icumi by'amanyarwanda kuko nibyo nemerewe gutunga kubera ubushobozi bwanjye ayo mafaranga yagiye mu mujyi wa kigali bivugwa ko yari kodinzwa aya amajwi yabivuze yego nta rwego rwabitumye nutatwumva nabi ariko miliyoni makumyabiri turi mu mujyi wa kigali hari n'utundi twatanzwe mu guhindura irangamuntu y'umuntu udahari ese pudensi ibi bintu arabizi uramenya mperuka fata indangamuntu kera cyane nyiri uruhinja ntange nshaka kukubaza utu tu miliyoni veyini twagiye mu mujyi wa kigali ese kubera iki mu nyungu za rubanda no mu nyungu z'abaturage nyamwinshi iyi ricode iyo ijyanye na ruswa mudashobora kuyiha agaciro iyi kode ihabwa agaciro mu buryo bumwe cyangwa ubundi gusa ntihagire unyumva nabi ntibyavugiwe mu rukiko ikibazo ngira nabaye bavuga irishi ibi igihe ibingeze mu gutwi byose ndabivuga kuko biba byatangajwe kuko hanatangajwe ko uyu muntu yamuhaga amafaranga kenshi bigaragare yuko nimba bifatwa nka ruswa oya si inshuti niba bifatwa nka ruswa impabure nawe yatangaga ruswa kuba inshuti zo n'inshuti z'akadasoho wibuke ariko k'itegeko kuko ntakuntu ushobora kuganiriza umuntu ko watanze ruswa atari inshuti yawe ariko wibuke ko itegeko rivuga ngo iyo umuntu yakwatse ruswa ukabimenyesha mbere inzego zibishinzwe n'icyo gihe rero rwayo tewo nta ruswa yatse afite amasezerano afite na n'acati yagiranaga n'uyu mugabo ahubwo tewo ameze nka kakanyamaswa ko mu ishyamba gakenga kuko bajya bavuga ko inyamaswa idakenga yishwe n'umututizi yaravuze ati uyu muntu nanjye ndabona hari ibintu bigiye guturika reka mutware gutya aravuga ati si ntabwo kuvuga ikiganza ariko kukwizera cyangwa akunyereka ko watanze miliyoni makumyabiri reka nanjye sha nzabone ikintu nitwaza ariko kubera iki iziri kode zo mutazitwaza nk'umuntu uri kuburana nazo zishingirwe uramenye rero ko abantu mugendana abantu bakwizi abantu busa nkaho bizeye nibo banzi bawe numpa akazi ko kukwamamariza nta bushuti tuba dufitanye ni bizinesi makontara cyangwa kuko nemerewe gukora kukwamamariza ntanafite kontara ibyo bifitiye uburenganzira ariko te wowe afite kontara arayifite ikindi ku urwego rw'ubushinjacyaha buri kwirengagiza ko nubwo amasezerano yagombaga gutangira mu kwezi kwa mbere ariko na mbere yaho akazi kagombaga gutangira tewe akabazo atari ko wagwana akazi kageze bimeze bitatu ndakubwira muri iki cyumweru duhure guhura kwabo abakire bahurira remigo bagahurira areme ko bakaganira akamukubita utudeze akamukubita utu reka da nge nta bantu tuziranye ba hehe abakire muziranye uyu abakire b'ugiye baranze ariko ntituziranye ahubwo mu mpako kazi twamamaze tuyarya ngewe wa makontaro utayimpa nzayarya tujye ku mutangabuhamya uya uretse gato tewe yagize arya emambure yagize ati nta kuzunguza nta kuzunguriza muri kampani yanjye umutangabuhamya ni umukozi akoresha umutangabuhamya ni umuvandimwe we turi kumvikana umutangabuhamya ni umwana w'inshuti ya mama we ni ukuvuga ngo umwana w'undi w'umutangabuhamya ni inshuti na nyine ahubwo aba yego ubushuti bwo buriya wasanga nta kintu bahuriyeho ubutangabuhamya bw'uyu mugabo uyu uriya muhungu ntashaka kuvuga amazina buriya jyewu uyu muntu atari muri kese cyane si mu mpeshoninga nimba tuzi yuko bibujijwe ko umuntu mufitanye isano umuntu mukorana mufite icyo muhuriyeho atemewe gutanga ubuhamya kubera iki mu rwego rw'ubugenzacyaha babyemeye mu rwego rw'ubushinjacyaha bakabyemera ibi bintu ntabwo birimo ikibazo ese nimba uretse kuba baba bakorana yatanga ubuhamya reka tubyemere ariko se ko numvise ko banavukana ibi byo murumva bishingiye kujya eniwe ubucamanza bugomba gushishoza muri bino bintu ariko nibaza gusanga habayeho ngo yamuteze amafaranga ntabwo aya mafaranga yamuteze kubera yuko barakorana bafitanye imikoranire kandi n'amafaranga yari agiye kumuha yari agiye kumwishyura kuko bafite na fagitire igaragaza ibihumbi yamuhaye none se mwa bantu umwe nimba amafaranga ari kugaragaza yuko bafite kontara erega reka tubyemere ko yanayamuha nka ruswa ariko birashingiraho yuko bafitanye iki konti nkewe n'ibintu turi kuvuga byavugiwe mu rukiko ntabwo turi guhimba ahubwo tukibaza uwagwana niwe avigwara aya niyo makuru ati naramuhamagaye turavugana ntindagushaka cyane ati hari abayobozi bakomeye uri kumva abayobozi aba akantu k'ubuyobozi uri kukumvamo ndikukombe abayobozi bakomeye bambwiye ngo ngo ukoreho inkuru urubanza rwawe rusubire bushyashya ati egera hino kandi koko uyu muntu yabikoraga ibijyanye muri kontara yiwe niwumva ikintu kivuga nabi umuntu waguhaye akazi uzi umubwire mbega dore uko bimeze ahubwo dukeneye nanone uri uwamamagara ngo we ngo ukoreho inkuru ikindi dukeneye nanone aba bayobozi badufashe bagaragare aba bakiriye aya mafaranga uya ababwiye tewo ngo koraho inkuru emabure ariko emabure numvishije nawe hari ahantu ngo ngo bari muri srb dobyo srb ni ibiti ni hamwe uba warafashe amafaranga muri banki eee bikakunanira kuyishyura ntarengwa ngo ni rya somo twigaga kera giwi kwi serabisi serabisi ni izuba twaryigagara harya iryo somo rirahari si numva twaranjyaga kwiga isomo ryitwa sirabisi eeee nakugira iyo muri sarayi ndabigirane numva hari ibintu byitwa sirabisi ngo uyu munsi murakora iki ngo ni sirabisi si igitabo se eeee mba hizi wize twebwe twaratakaye twararangaye mu tureke tutayaye yego rero aho ngaho ati kubera ko ari muri muri icyo kibazo yafashe umutungo mirongo itanu ku ijana awandika kuri mama we ninde none se nyina mama wabona umwandikaho buri kimwe cyose none ntundi asabwa kukimwandika cyose kisi ikibazo iby'imitungo bya emaburenti ntimubijyemo ahubwo mwite ku kirago gihari hangaha muri iyi mihanda yego ntiwe ushobora kwibaza nkavuga ngo aba bantu niba bari bahuriye kuri kontaragiti kuki byabaye ikibazo ikindi hari inkuru bivuga ko yamutangajwe inkuru twese iyo dukoze inkuru turashayaringa tugahabona n'abatazishaka iyi nkuru bite byayo nawe aravuga ati iyo bakoraga inkuru yaringaga nanjye bunahagira inkuru nkora kuko nzi none si ubu nge muri telefone yanjye ubu wowe ko wapositingiye inkuru yawe ni urugero uwishyirarinze wihaye abaturage ngo bayibone kuyishyira muri ini bogisi biterwa na nimero iyi nkuru yari yamaze kujya hanze iyabaye inkuru in rusange cyane inkuru yihariye inkuru yihariye ariko yarayimuhaye ya, ya, ya ya aramubwira ati ibibanza wumve kuri ibi bintu nimba hari ikibazo gihari nawe ugire icyo ubivugaho yewe none se ikibazo tewe yafite hano ni ikihe ahubwo tewe n'umuntu wa danje kuba yaranze gushyira umuntu ku karubanda akavuga ati mbere y'uko ntangazi iyi nkuru banze uyumve n'iyi nyisohora nawe uzajya uyivugaho n'iyi nyisohora nawe uzaze wicare kuri kamera ugire icyo uyisobanuraho ugire icyo uyivugaho urumva ko tewe yashatse gukora ku mpande zose yakoze baranse yashakaga yakoze baranse none se tewe nimba yarakoze aka kazi ashinzwe kandi agomba kubikora icyaha yakoze ni ikihe none se ubwo byakwitwa ibikangisho kandi abanje kukubwira ati ''umva iyi nkuru mbere yuko nyishyira hanze wumva hari icyo wayivugaho nawe ugire gute'' ahubwo nyuma yo kugira icyo ayivugaho byagenze gutya byagenze gute hakurikiyeho iki inkuru yagiye hanze cyangwa yagusabye guceceka erega mureke mbabwire tujye tubyemera cyangwa tubyange hano hanze iyo dukoze inkuru uwivugwaho ntabwo bimushimisha kandi ni inyungu za rubanda tuba dukeneye yuko abantu badakora amakosa ntabwo tuba dukeneye gushyira umuntu ku ka rubanda tuba dukeneye yuko abaturage benshi bayigiraho uyu munsi si turi hano ndaguha urugero ndimba tubwo twajyaga kumufirima ndimba tagizate n'urujya yabaye umunyamaguru ntabwo byamushimishaga ariko uyu munsi nawe ari hano ari gukora inkuru eee yavugaga ko bitamushimisha se ntabwo byamushimisha iyo twajyaga gukora inkuru eee yavugaga yuko turi kumucuruza reka nawe acuruza abandi kimwe kimwe ntabwo byamushimishaga eee burya ntibyamushimishaga akona konda akamenya ko ni kapi ariko uyu munsi nawe arimo arakora inkuru hari agakuru nakandagiye ahantu gutya hari ukuntu ugenda mu muhanda ubu dusigaye tugenda kurya ngo uratsitaye ugakandagira ku nkuru ngwa ku nkuru ivuga ko hari umuntu washatse kugambanira undi amutuma aho umuntu ngo amuhe lifuti mu kugera mu modoka hari abantu rero batanga lifuti kandi ubugiraneza bw’inkware bwayiraje bwayigonze ijosi arangije aho uyu muntu lifuti atamuzi bamumuteze ngo uhagarare aho uyu muntu ntabwo ucaho ugatega ukuboko araguha lifuti kuko bamuzi ko atangara lifuti yageze mu modoka yandika sheke iri mu mazina y'uwo muntu ayishyira mu modoka ahamagara aribwo ngo duhurire ahanihumviramo bahise bafata uwo muntu ati hano hari sheke iyo nkuru nayikandagiyeho biravugwa ntabwo nzi ko ari mpamari ariko nzayikurikirana kuki hariho abantu dufite muri iyi mihanda bashaka kugambanira abantu mu buryo bumwe cyangwa ubundi none utagushaka njye ni hazagira untega kuko sinzi kubihwa barya babikuza kuri sheke ntabwo mbi izi nange ntago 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 mbi izi nange n ku bintu twavuganye ariko ubu ubundi mbabazi amategeko y'u rwanda avuga ko utanze ruswa n'uyihawe bose bahanwa uriya wayitanzwe byo nimba byitwa ruswa aracyakora ikihanze eeeeh aho uzubundi wamugana Banya kwa itonde hakaba itegeko rivuga irihe baretse ndikwiye irihe hakaba irindi tegeko rivuga ngo nimba hari umuntu ukwatse ruswa ukabimenya ukamutanga nicyo kikwereka yuko ari uwo yatsa ruswa nicyo kikwereka ko ari uwo ruswa ni uko bamufatiye mu cyuho icyuho bamufatiyemo ni iki amafaranga bamufatanya ni ay'umuntu bafatanye kontara ariko niba byitwa ruswa reka tubyemere ko tewe yakiriye ruswa uwayitanzwe we umuntu wayitanze aracyakora iki hanze akirya neza tewe ari kuryama hasi anarya ibigori tujye tuvugisha ukuri dukome icyo dukomene ingasire ibi ntabwo njye nabyemera rya turahita nimba ariko amategeko avuga abantu bafitanye kontara n'akagusubiriyemo niko nkomeza kugutsindagirira amategeko avuga ko iyo umuntu akwatse ruswa ngo umuhe ruswa ukamutanga ariko nanone biragaragaza yuko uyu muntu yayatse ruswa nicyo kigaragaza ko rutewe yatse ruswa erega emmy ndabyumva ko ruswa yatanzwe reka tubyemere n'ubwo yahinduwe inyito ruswa ishingiye ku ki ijyanye n'iki ubu kugira ngo atamwata atamukoraho inkuru kugira ngo atamukoraho iki n'uwagiye gutanga ruswa nawe ariko murabona ko imvura afite ese nk'ukiyangaga yuko bamukoraho inkuru ese nk'ukiyangaga ko bamukoraho inkuru agakomeza gutanga amafaranga ariko muranayafite mwayo mwayo utu dufaranga mutangamo ese wa mugani kubera iki badashobora gukurikirana ikintu cyatuma agatanga amafaranga ntago kugeza izi sahani yumva ko ari ruswa yafashe kubera yuko afite kontara y'imikoranire yo kwamamaza nubwo agomba kwamamaza mu mbere muri kontara harimo ingingo ivuga ko oru ari muri bagiye mukora kontara mu kinyarwanda mugashyiramo n'ikinyarwanda cya nyango oru cyangwa umuntu arashaka kumvira ko abacamanza batazi ko ari oru cyangwa mbere oru ni byose ubwo rero ibyo byose mpamvu batabyumvaga cyangwa hano batabyumva bashobora nyine kubatiwe baramufatanya iyo ruswa bivuga ko bari bari bagiye kuyinywera bakagendera kuri cyangwa yuko adakurikiranyweho ruswa byageze mu iburana ruswa irahinduka n'ibikangira tebo rero bakora inkuru igaragaza yuko atari ruswa yakurikiranweho kuko abanyarwanda dufite hanze isura mbiya tebo ko yagize gute yafashe ruswa iciye mu cyuho ngewe rero iyo hajemo ikintu mu cyuho ngira gutyo ubwo uwo ariyeveni we yaba yaraciye he none se mbabazi iyi ni kode ivugwa yuko hari miliyoni makumyabiri zatanzwe uyu mugabo murabona adafite karande yo gutanga ruswa hehe uraneye Kewe mvuga nigendera mvuze ibyo numviye hano mu rukiko ntihagire umputaza ntihagire unsitaraho aho nsitara mu nkuru ntihagire n’unyumva nabi ibi byose mbyumvira hano mu rukiko ibyo by'amajwi yari kodinga ahubwo dusaba urukiko ruyagenze ariko amajwi ntaba yemewe keretse iyo byatumwe n'urwego rubishinzwe ariko se ko umuturage we ari ijisho rya rubanda ariko te wowe ku cyatanya aya majwi kodinze nahita itajya kuyatanga ako kanya yashatse gukingira bosi we eeeh niba uri bosi wanjye ugatanga ruswa utanga pewo yagize neza none bimutaye mu buri gereza nshaka ko twitse aho jihari twibere icy'uyu muntu witwa emabure yashakaga yuko uyu muntu batari badakomeza kumukoraho inkuru utangiye ku nshingano urashaka ko mvuga byinshi bikankoraho hehe tugeza tugezaho abanyarwanda ndabazi

bakomeye bamusabaga ko akora inkuru kuri nzizere mpabure ahubwo nungutse akantu uyu nguyu mbese tuzajya tuganye wumvise ko hari abavoka mpuzamahanga boherejwe n'imiryango iharana uburenganzira bwa muntu kugira ngo se bigende ngo baje bamugeraho ngo kugira ngo ngo kuko babonye y'uko ngo mu rwanda ngo nta bwisanzure bw'itangazamakuru burahari ubuya burahari ubwisanzure bw'itangazamakuru ariko mvise ko bivugiwe hariya ni nk'uko natwe ariko nkavuga ntiburahari kuko turi kuvuga none abo bantu boherejwe nande leta ibakurikirana ahubwo bubaje binjiye mu gihugu gute inkuru barayikoze inkuru barayikoze reka ntigendere ngo hari ibintu bikomeye bigihari nuko rero asabiwe igihe kingana iki ntujya ni iminsi mirongo itatu yo gukurikirana ariko iki kibazo ngo gifite imyaka itatu n'ibiri yatanze ingwate ya miliyoni mirongo ita ariko mbabazi kuki muri gufata umuntu ufite umu miliyoni mirongo itanu n'eshatu ubuhumbi magana atanu mwabumuhamuro bro ntaha naho murafatanya nta janaryanga murinda ariko ayo mafaranga rega yari ari akazi emmy iyo dusanga atewe nta kontara yari afite n'uyu mugabo nari guhita amenya yuko yatse ruswa ariko nimba amafaranga yose yakiriye bari bafitanye kontara nta ruswa yatse ni nayo mpamvu ikirego cyahindutse ubwo rero urwego rw'ubucamanza ni rwo ruri buze gufata umwanzuro ariko ubucamanza muze kuza gusesengura reka rero e twari tugiye uyu nzizere mpabwo rubasha gutanga amafaranga mu bantu bahindura irangamuntu cyangwa se mu bakora ariko aka kantu ko guhindura irangamuntu ni ida ni da ni viriga ni ibikimera ukaba ufata irangamuntu simbizi ni muri nida ni muri nida abantu bo muri nida bo bafite ubuhe budahangarwa bashingira hehe bajya gutanga irangamuntu y'umuntu udahari kuki bayitanze cyangwa se ni ibivugwa ntabwo ari ukuri nimba rero barayitanze aba nabo bayitanze babakurikirane bakoze amafuti ese uwo muntu bayihaga we kubera icyo atajaga kuko yari ari muri kenya ngo yari ari muri kenya ngo yari yatorotse yari yaratorotse niko babivuze yesu kirisitu we bari ahantu umuntu iranga watorotse yego yehe kuko numva bitoroshye mpaburo arakaza uyu muntu wari uri muri kenyero yaratorotse igihugu uravugisha ukuri ko genari nasohotse kureba umuntu ufunze bavuze yuko uyu muntu ubaye irangamuntu yari yatorotse n'ubundi yakoreshaga irangamuntu itariye ego abikira amaliya reka ibintu mbirekoresi yibyange nimba harimo no guhereza irangamuntu umuntu watorotse we umuntu wagiye kuyaka afite imbaraga zikomeye n'uwayimuhaye nawe ararenze heeeeheeeeh konzi neza ko umuntu yatorotse iyo nta burenganzira bagifite none ako kantu tewe agatayo tukumviye mu aka kantu ntabwo tubizi nibyo twumvise ni ariko nimba urwego rushinzwe gutanga amarangamuntu rwaratanze irangamuntu y'umuntu watorotse ngehe ibintu si ibyanyi ni ikibazo gikomeye ibi ni ibintu bikomeye cyane mbundu hari akarembo mureka mbabwire mureka mbabwire ibibera sinababwire ni ibintu bibera mu mabanga bigiye ku karubanda abantu bose bahita bajya bashaka serike bakajyamo cyangwa bakajya ku kibuga cy'indege bagatega bagatega ishoye hari indirimbo ivuga ngo buri muntu azajya yivugirije buri muntu avuga ibyo yageze imbere y'urukiko ariko twunguka iki reka bereke uru rubanza agewe rero ukuntu niko ubyumva ni urwa danje ariko nta bya danje birimo ubu yabirimo kuko umujyi wa kigali nimba wemera yego kwe yego kwe nimba umujyi wa kigali wemera kwakira miliyoni makumyabiri kugira ngo umuntu abashe guhabwa ibyangombwa byo kubaka kubera ko hari abaturage cyangwa ari ahantu hari amazi ashobora kuzagira icyo yangiza uwo muntu ayo mafaranga akayakira ariko mbaze irijwi niba rifite urwego rw'ubucamanza bwa ko bamuha telefone bakayimuha akabahereza iryo jwi tukumva ukuntu uhahiye n'uwayafashe n'uwayatanze yatanzwe nawe ni muri iro oya ngo yamurikodinge iro migoro reka tuve muri ruswa birimo amafaranga menshi ibihumbi magana atanu ntajya mfata nanjye mu buzima birimo amafaranga nanjye ntaratunga uyu muntu aya mafaranga nimba yaratanzwe bakurikirane n'uburyo yatanzwemo twikubite ku mujura wa mujura wacu exi bamuhaye iminsi mirongo itatu ubu yageze imageragere oya azagendeje tutarava ku kibazo cya teotewe azasomerwa ejo saa cyenda uru rubanza urabona ko rwihuza aba bacamanza ni abadanje ejo tuzaze wari uzi ngo saa cyenda nzaba nzabasutamya zuzuye zuzuye ahubwo dushimiwe aba bacamanza ni abantu benshi baca imanza vuba urabona ubu bagiye kwiherera ba nyakubahwa abacamanza ubwo muzaba mwiherereye mwiherere kuri utu duki dukurikirane umvise mu rukiko yavuzwe yuko hari kontara bari bafitanye iki mu kiherere bayibahe mu isome murebe nimba aya mafaranga agiye atangwa agizwe na ruswa niba aya mafaranga atagizwe na ruswa uwabeshye kubera kubera inyungu zihariye abibazwi ikindi ba mwitse kuri aka kantu ba nyakubahwa wacamanza katewe yavuze ko hari abayobozi bakomeye ngo bamutumye ngo gukora inkuru kuri iyo mabure ntiyayikora akanakomeze kugakorana ubushishozi mwumve nimba aribyo koko ikindi nite kuri aya majwi ariko yewe tenawe yafashe kuko numuturage nk'abandi o oh ikindi bahtebabira ba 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 ubugenzacyaha cyaharibu bakurikirane bamwe mu bayobozi bo mu mm. muji wa kigali bakirizo miliyoni miliyoni ven umuturage nawe baba bakirizo miliyoni kugira kugi ibikorwa mm. mm. ikindi banya awe ba niumuturae yeah. muze kwitsa kuri kuriaka kantu abatangabuhamya bafite aho bahuriye 'utang we mukwiteho n'ubu yego twebwe nta kintu twakora kugira ngo mufate icyemezo ariko turakabibutsa ko kavuzwe uyu mutangabuhamya avukana n'uwatanze ikirego akaba anakora mu kazi nako mukiteho mwite kuri uyu mwana w'umukobwa nawe watanze ubuhamya ni mama w'uyu mukobwa ni inshuti y'urega ni inshuti y'urega reka nkumukumve neza umukobwa nawe utanga ubuhamya ni inshuti ya mama wawe mama we ni inshuti ya mama wawe mpamvu uya wakintu wegaruka uyu mu uyu mukobwa uritanga ubuhamya mama w'uyu mukobwa ni inshuti ye utanga ikirego aho murebe ari yego ubushuti ntacyo bitwaye ariko ubuntu bapfukana unatanga ubuhamya byo bisobanuka bite mu umucamo umushinga amategeko bisobanura ate ese urwego rw'ubugenzacyaha ntabwo bubona ko harimo ikibazo n'urwego rw'ubushinjacyaha ntabwo bubona ko harimo ikibazo iki kintu mu cyitegereze muraza gusanga harimo tena ni hatari ngaya nguko rero ubwo tewo imana imurengere eeeh ntoya nimba yaranakoze ibyaha abihanirwa ariko nimba arenganurwa arenganurwe nuwamukoresheje ibyaha nawe ahanwe usanze usanzara mukoresheje se icyaha wazaruzamo kurwumva yaramukoresheje icyaha nyine yarabikoze ya, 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 ku bushake cyangwa se nakubushake rea ibintu bifite kontara mwana e, ubusanzwe mwanausanze mupira afite agakontara yagakenyereyeho ariko yaravuze ngo iyi kontara igikontara e ntagakingirizo kuko yari kumuzitira kugukora umwuga we esehari akantu nibaza e mm. <todicata> n'amategeko mm. ny azakigeho undimuntu yabeshyey y'undi uwo muntu neza wabesye yavuze ko kubesha ubu ubugukubesha ubugenzacyaha ujya kubeshya inzego cyangwa se kubeshya inkiko nacyo ni icyaho ubwacyo icyo cyaha gihanwa gute nanjye ubwo nicyo niba ariko ku abantu mwiterura mukajya kubeshya abandi wa aha biravugwa ibyo byose tuvuze bikubiyemo bivugiwe mu rukiko ntitwari duhari hehe kuko bari bananza yuko twandika nako turi kodinga ntago twari twemeye kubifata ariko ibyo umutwe wacu wafashe nibyo tubazaniye tubahaye ngewe agashya numvisemo nuko numvise yuko hari amajwi yafashwe bivuga ko hari amajwi yafashwe na tewo ndakagarukaho ubugira gatatu yayafashe bosi we emabure emabure ari kuvuga yuko iki kibazo kimumaze kumutwara amafaranga menshi ngo hari na miliyoni makumyabiri amaze gutanga mu mujyi wa kigali nka ruswa ubwo nimba bishingirwaho ntago mbizi cyangwa ari ibihuha ariko ni uko byagenze ikindi uyu iyo irangamuntu yahinduwe uyu muntu ngo yari yari ari muri kenya ni uko uwatanze ubuhamya avukana na nurega anakora muri kampani imwe yewe nkurikije ukuntu utari kuburana ndabona arengana kuko afite kontara y'akazi ngo umuhungu yagiye ubu ubuhe exidera exidera arajya amageragere kubera telefone yibiwe mu burundi turashimira urwego rw'ubugenzacyaha mwarakoze gukurikirana kino kirego ahubwo turashaka kumenya ubu imitima ya benshi irahagaze nge n'umureke mureke mbabare mfite mfite ukuntu ntiyumvamo ikintu cya furidomu muri ngewe aka kantu mureke nkitse mfite ikintu mfite furidomu mu mutima wanjye ntahabwa n'amategeko ariko ntayagira furidomu mpabwe n'amategeko nkayihuza niyo nifitiye muri ngewe nkitsa ngira ndashimira urwego rw'ubugenzacyaha n'urwego rw'ubushinjacyaha bwagerageje kureba iyi telefone yibiwe i Burundi twari twarashyize icyasha ku barundu ko aribo bayibye ikaza gufatirwa mu kimisagare ivuye burundu bakagaragaza aho batubwira iyo telefone ifite pasiporo bakagaragaza aho yari iri telefone nta pasiporo igira ahubwo uwayibye yari afite pasiporo cyangwa resepuwe cyangwa igipapuro cy'inzira noneho turukeneye umuntu ba nyakubahwa mu mizi imitima ya benshi iri kutugita kuko mu mizi haraza kugaragara umuntu watumye iyi telefone kubera yuko mu rwego rw'ubugenzacyaha ngo yemeye ko telefone yayikuye burundu ngo ageze mu bushinjacyaha ararahira aravuga ati uhakana aragarama agira ati ararahira avuga yuko ntabyo yemeye urumva ubwo rero nange mageragere mu mizi dukeneye umuntu watumye iriya telefone ubu imitima ya benshi irababaye iri no gutera ngo agatima karadiha muyoboka ahaboneke kubera ko yamukubise ubisurushya se biba biza ise weya muyoboke ntakosa yakoze yahannye umujure rege re yatangiye kwiba mbere ku gipangu duto ike muyoboke abibona nk'icyahara mukubita akanyafu ariko nagashyi ekara nagashyi ni igishyi rero yarushye nubungubu yandutekereje n'ubundi acyarufiringa boro ni ibikorero byifashishwa exi dila ku munsi w'ejo cyangwa uyu munsi arerekezwa imageragere mu ihangane jean paul nawe nkundi neza wenda reka ubushinjacyaha reka tuzakurikirana kuko numvise harimo n'ab'ikigo yakoreraga ndetse nanuze ikindi abantu batanze iyi nkuru n'aya makuru ndashaka kumenyesha yuko jean paul yakoreraga ikinyamakuru cyitwa 3d plus bitandukanye na 3d tv ubu si rero akurikiranyweho akurikiranywe hicye aha nkuko ejo twari turi kubyibaza mu kiganiro n'ubundi twakunze ejo twibajije impamvu batararega ariko bareze rwohereje ubushinjacyaha bwana bwa nyarugenge dosiye iregwamo umunyamakuru wigenga n'uwigenga mu ndi neza jampo muri iyi dosiye bigaragara ko uyu munyamakuru akurikiranyweho ibyaha bine birimo gutukana mu ruhame gutukana mu ruhame icyo icyo cyo ndacyemera yaratukanye guhohotera watanze amakuru ku byaha gukoresha ibikangisho n'icyaha cyo gutangaza amakuru y'ibihuha ko hari inkuru nakandagiye y'uko ba bantu bakekwaho gufata ruswa ya miliyoni makumyabiri n'eshanu nabo dosiye yabo iri kwitabwaho ahubwo nkabaza nibariza urwego rw'ubugenzacyaha rib ba nyakubahwa bagenzacyaha mu ashize ashyizemo kudatangariza ko hari umwarimu uri kutwangiriza abana b'abakobwa byavuzwe ko yasambanyije umwana akanamutera inda akanakoresha umuntu uyikuramo mwadufasha mukatubwira aho bigeze ikindi wa mugabo wigeze kuba akuramo agapipi mu kiyovu bigaragara ko yari ari gusunika bigeze wakoraga ahantu aho ngaho ntabwo mbizi nawe aho bigeze ariko ni nk'uruzi ariko iminsi mirongo itatu nabwo iri kwegereza yuko kazungu agomba kuburana mu mizi ubu kazungu agomba kuburana umuhenerezo umupira tukawushota tukawufatisha umutwe tukajya tuwukata tuwukwepesha twakwemera ko ujya hanze y'ikibuga ukaducika tuzaza kumva umuhenerezo wo mu mizi wa kazungu shadibu ati ki ati ko muri turese awadi ni abanyamakuru na bonyi baba hejeje hanze shadibu se yari yahageze se cyangwa yari kunywa ka champagne mu rugo yari ari muri pisine sheri wari waje muri turese awadi niba utari uhari abanyamakuru bari bahari n'ababuroga twari duhari itangazamakuru ryari rihari ubwo iyo hataba itangazamakuru ntabwo mwari kubona ariya kuru mu mwambaro mushyashya ariya kuru atiwe uriya mwenda yari yambaye ngo ntabwo wari we na n'ubu baracyabyitseho uriya mwenda niwe na bawukoze turabazi twabamenye ahubwo dushimira abantu u rwanda rumaze gutera imbere mu badizayini umuntu wakoze uriya mwenda wa ariya kuru ahubwo adodere n'abandi bakomeye nk'abayobozi n'abandi n'abavuga ari kijyana bashakuriye muntu wakoze ni uko nanjye ntawambara nari kuzinduka njya gutanga amamiliyoni kuri uriya mwenda wumva ukuntu iya positinze indeze uwo mukobwa shadibuze aragira ati ngo bwabukamera bwanyu mwirirwaga mupfunda abahanzi mu maso biruka inyuma y'abahanzi kuri siteji bwagiye hehe ko ejo ntabwo nabonye yari ahari se nimba yari ahari wasanga atararebye neza ariko abanyamakuru bari bahari twari duhari chad shelle abanyamakuru bari bahari pepe ahubwo wari urihe ngo bagutunge kamera ariko rero chad muri kugenda mumwegezayo kandi ari mu bantu batangije kino kibuga chad mugomba kumugarura muribuka inyanja yawe seya yarahatwitse muribuka ko shadibu rwose yafuye ari mu bantu batumye imyidagaduro ishyuha shadibu nawe akwiriye guhabwa agaciro mukajyamo umuha agaciro akajya gutanga igihembo cyangwa se akaba nahari nk'umu geste shadibu muri kumusubiza inyuma cyane mutuba barireba hano mu bishinzwe mugarure shadibu mu mihanda dore niba ibiri guterwa n'uko mutari kumubona ntabwo ari kugaragara mihanda itarazamo kaburimbo none imihanda ikaba imaze kugeramo kaburimbo n'ubu yajemo kaburimbo abana bari kujya gukorana na ayigeriya hariya kuriya akabadarapura akaza akabatangana ibihembo muri arenta wowe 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 urabwira umuntu nimba araje mu mihanda nta kaburimbo irimo ubwo ni ukugenda userebaga ariko amakuru ufite hariya kuriya gushyira firime hanze ariko ngo kigali bazibi bizine nawe ngo ntabwo bacyuzuye ubu yaba abagiye gushakisha ariko bariya bari bahagarariye abandi ubundi bibiri bya kane iyo bihari bitatu bya kane bihari byemerewe gukora igikorwa none se igihembo cyari gutangwa na ariko ngo turayisiranenga abahanzi b'abanyarwanda ubuya abahanzi b'abanyarwanda butana banenze nanjye nabintengera barakerererwa nta cyizere bigirira reka tugenda utahantiranye n'abahanzi nta kibazo mfitanye nabo reka twitahire indirimbo nimba nshyashya iyo atumva ubukorosi yasohotse wayumvise ngo icya ari kumwe n'andi ari kumwe na faya ni faya mani ye imaze icyumweru umuriro faya ni umuriro mani ni umuriro w'umuhungu ari kumwe na faya mani ni indirimbo nziza ari kumwe n'umuriro w'umuhungu ari kumwe n'umuriro w'umuhungu ni ukuvuga ngo tomu korozi so somaci wakoze indirimbo nziza mugende muyishaka yifitanye n'umuriro w'umuhungu ariko turarikira abashu ku munsi w'ejo urubanza tuzongera turukurikirane isomo tunashimira urwego rw'ubucamanza bazaruca ku munsi w'ejo bagiye kujya mu mwiherero Asante santasante imana ikomeza kubita